iyi ni radiyo ijwi ryaamerika radio i ryamerika washington d mu kirundi n'ikinyarwanda inchuti zacu mwaramutsa amahoro ikaze kuri radiyo yanyu mu rwanda mutwumvira kuri fmu 14 n'ibice bitatu mu burundi ni ku mirongo migufi metero mirongo ine n'imwe umunyakenya kevin kiputum yari uwa mbere ku isi muri maraton hamwe n'umumenyereza wiwe Jeve hakizimana w'umunyarwanda bahitanywe n'impanuka y'imodoka mu ijoro ryo ku munsi w'imana urangiye mu gisagara cya edouard mu gihugu cya kenya tum yarafise imyaka mirongo ibiri n'ine uyu muhinga keze niyo wa mbere yashoboye kumanuka munsi y'amasaha abiri n'umunota umwe kuri marato by'ubumvare ko bibabajye bibabajya ba nyakenya bibabajye isi yose kuko niwe twabona ashobora kujya umuntu wa mbere ashobora kujya munsi y'amasaha abiri kuri marato uyu ni tarasisiya rero imana umumenyesha amakuru kirangiranwa w'ingino yigenga ari mu gihugu cya Canada. ubushikirizamanza bw'u rwanda bwasabiye ibihano umugwi w'abagabo 18 baregwa ivyaha vyo kuboreza igufa abantu mu mabohero yo mu rwanda mu buseruko bwa repubulika ya demokrasi ya kongo mu kwezi kumwe gusa ibibombe vyatewe mu gisagara ca goma na sake vyahitanye abantu 2 bikomeretsa barenga bikomeretse abarenga 240 aya makuru hamwe n'ayandi tubafitiye ni mu kanya gatoyi ntimuje kure dutangurire ku makuru avugwa hirya no hino ku isi twateguriwe kandi dushyikirizwa na jofer mutagoma inama ishinzwe amahoro n'umutekano ku isi umuryango w'abibumbye yatangaje ko ihangayikijwe n'imvururu zikomeje gukaza umurego mu sida bwa repubulika ya demokarasi ya kongo mu itangazo yashyize ahagaragara iramagana intambara yongeye kubura mu ntangiriro z'uku kwezi ubwo za m makumyabiri na gatatu zagabaga ibitero hafi y'umwiji wa iyo ntambara irakomeje hagati y'umutwe wa m makumyabiri na gatatu n'ingabo za leta ya kongo uyu mutwe ufatwa nk'umwe mwikomeye irangwa mu gace k'uburasirazuba bw'icyo gihugu repubulika ya demokarasi ya kongo umuryango w'abibumbye n'ibihugu by'uburayi na amerika bivuga ko u rwanda rushyigikiye inyeshyamba za m makumyabiri na gatatu mu rwego rwo gushaka uko rwagira ijambo ku mutungo kamere urangwa muri ako gace u rwanda ariko rurabihakana itangazo ryasohowe n'abagize inama y'umutekano yawe ntibahuye ejo kuwa mbere rivuga ko bongeye kwamagana imitwe yose irangwa muri ako karere bagaragaza impungenge ku ntambaro ikomeje kukazahaza n'imvururu zikomeje kwiyongera rivuga ko by'umwihariko bamaganye intambara yatangijwe n'umutwe wa M makumyabiri na gatatu tariki nguye z'ukwezi kwa kabiri iyi ntambara yatumye abarwa mu bihumbi bahunga umujyi wa sacyi wegeranye n'ubagoma mu ntara ya kivu ya ruguru raporo ya onu ikiri mu ibanga ibiro ntaramakuru by'abafaranca AFP byabonye ivuga ko ingabo z'u rwanda zishyigikira umutwe wa m 2 na gatatu zikoresheje intwaro ziremereye zirimo ibisasu birasirwa ku butaka ku ntego ziri mu kirere iyo raporo ikiri mu ibanga yemeza ko ku wa gatatu hari igisasu bikekwa ko ari ik'ingabo z'u rwanda cyarasha indege ya onu yo mu bwoko bwa dron yari mu gikorwa cy'igenzura kikayihusha ingabo za ni zimaze imyaka hafi makumyabiri n'itanu muri congo ariko zishinjwa kuba zarananiwe kurengera abasivire bahitanwa n'imitwe yitwaje intwaro turikiranga muri repubulika ya demokarasi ya congo perezidensi ya afurika y'epfo yatangaje ko icyo gihugu kizohereza abasirikare ibihumbi bibiri na magana cyenda mu mutwe w'ingabo z'umuryango w'ubukungu w'ibihugu Afurika y'amajyepfo sadek ingabo zavuye muri bimwe mu bihugu bigize uwo muryango ziri mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya congo mu butumwa bwo gufasha ubutegetsi kurwanya imitwe Intwaro im itangazo ryasohowe na perezidense ya afurika y'epfo riravuga ko izo ngabo zizamara igihe cy'umwaka muri repubulika ya demokarasi ya kongo uhereye tariki cumi n'eshanu z'ukwezi kwa cumi n'abiri umwaka ushize ukazageza cumi n'eshanu z'ukwezi kwa cumi n'abiri uyu mwaka zizakoresha ingengo y'imari ingana na miliyoni ijana n'eshanu n'ibihumbi magana arindwi na mirongo itanu by'amadolari y'amerika umuryango sade kugezwa n'ibihugu cumi na bitandatu wemeje kuhereza ingabo muri repubulika ya demokrasiya kongo mu kwezi kwa gatanu umwaka ushize gufasha icyo gihugu gikungaye ku mabuya y'agaciro guhangana n'ikibazo cy'umutekano muke ukomeje kurangwa mu burasirazuba bwacyo agace k'uburasirazuba bwa repubulika ydemokrasiya kongo kamaze imyaka karangwamo umutekano muke n'imitwe itabarika y'abarwanyi ipfa ubutaka n'umutungo kamere imaze guhitana abantu mu mubihumbi igihe abagera kuri miliyoni ndi bakuye byabo n'intambara zrudaca ingabo za sadaf zifite inshingano zo gufasha ingabo za congo kurwanya imitwe yitwaje intwaro zigiye mu gihe Kongo ihanganye n’inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu muri iyi minsi zikomeje gusatira umujyi wa Goma mu ntara ya kivu y'amajyaruguru Washington ijwi rya amerika hano muri leta zunze ubumwe za Amerika bashinzwe kwamamaza perezida Joe Biden gutorwa kongera kuyobora icyo gihugu bahagaze ku cyemezo bafashe cyo gukoresha urubuga mpuzambaga rwa TikTok baravuga ko ari bwo buryo bw'ingenzi bwo kugera ku bakiri bato bazagira uruhare mu matora yaamerika abashinzwe kwamamaza perezida baiden bwa mbere bamwerekana asubiza ibibazo ku cyumweru mu mukino wa supbl ukunzwe cyane hano muri amerika bavuga ko abantu bagera kuri miliyoni ean bamaze kumureba kuri urwo rubuga kandi uwo ikomeje kwiyongera s ibyo barabikora mu gihe abo mu butegetsi bwa biden bwabo bemeza ko hakiri impungenge zo kumenya niba leta ya gikomnisite y'ubushinwa yaba idakoresha urubuga mu kuneka amakuru y'abarukoresha umujyanama wa perezida ya amerika mu by'umutekano john Kelby yavuze ko hakiri impungenge mu byerekeye gukoresha urubuga rwa tictok kuri mudasobwa cyangwa telefoni bya leta ya Amerika yaba ibiro bya leta Amerika bishinzwe iperereza fbi cyangwa inama y'igihugu y'itumanaho batangaje ko ikigo cy'abashinwa bydance cyavumbuye urubuga tictok gishobora gutanga amakuru y'abarukoresha yerekeye ibyo barebye kuri mudasobwa aho baherereye n'ibimenyetso byihariye biranga umuntu bifatiye ku ntoki ze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri perezida bayidene yashyize umukono ku itegeko ribuza abakozi ba leta Amerika barerwa hafi muri miliyoni enye gukoresha urubuga ku bikoresho bya leta uretseho mu nzego z'umutekano n'izishinzwe kubahiriza amategeko minisitiri w'ingabo wa leta zunze ubumwe za amerika roya Austin yasubitse urugendo yagombaga kugirira mu birigi mu biganiro by'umuryango wo gutabarana hagati y'ibihugu by'uburayi na amerika otanne byatangajwe na minisiteri y'ingabo ya amerika kuri uyu wa mbere nyuma y'uko rayiri Austin asubiye mu bitaro bwa kabiri uyu mwaka uyu mugabo ufite imyaka mirongo irindwi ku cyumweru yajyanywe mu bitaro bya gisirikare byitwa Walter Reed nyuma yo kugaragaza ibimenyetso by'uburwayi bw'uruhago bugitangira ku wa mbere yavuye mu buryo butamusaba kubagwa ariko abanza guterwa ikinya mu mubiri kugira ngo ikibazo cy'uruhago rwe kivurwe nk'uko bitangazwa n'ibitaro byamuvuye general major patrick ryder wo mu basirikare barwanira mu kirere akaba n'umuvugizi wa minisiteri y'ingabo ya amerika niwe watangarije abanyamakuru ko minisitri lloyd austin atakitabiriye inama ya otani mu bubiligi austin ntiyari yavuze ko mu kwezi kwa cumi n'abiri yabazwe kubera uburwayi bwa kanseri yo mu myanya y'imyororokere bigatuma mu kwezi kwa mbere hajyanwa mu bitaro ibyo byatumye havuka ibibazo mu rwego rwa politiki bikora n'amaperereze atandukanye minisiteri y'ingabo ya amerika ntiyatangaje n'iba ikibazo austin afite ari uburwayi bw'uruhago cyangwa havutse ikindi gishingiye ku kubagwa kubera uburwayi bwa kanseri yo mu myanya y'imyororokere yagombaga kujya mu nama y'abaminisitiri w'ingabo mu bihugu bigize umuryango wa utan iteganijwe ku wa kane yagombaga kandi no kujya mu yindi 'ibihugu bicunditse na amerika yari iteganijwe kuba kuwa gatatu kuganira ku buryo bwo gukomeza gushyigikira ukraine mu ntambara irwana n'uburusiya israel yabohoje imbohe ebyiri mu zayo ari mu maboko ye barwanya ibahamasi mu mujyi wa rafa gusa ibisasu by'indege zari muri icyo gitero yagabye byahitanye abanyapalisitina mirongo itandatu na barindwi mu majyepfo ya gaza aka gace kabarwamo abasivili bagera kuri miliyoni imwe bahahungiye mu gihe cy'amezi anashize intambara hagati y'ahamasi na israel itangiye igisirikare cya israel ikigo shinbed gitanga serivisi z'iby'umutekano muri israel n'itsinda ridasanzwe rya polisi batangaje ko babohoje fernando simon miran ufite imyaka mirongo itandatu na louis har ufite imyaka mirongo irindwi bombi bari bafite ubwenegihugu bwa israel n'ubwa argentine abo bari bamwe muri magana na mirongo ine bafashwe na hamas mu gitero cyo mu kwezi kwa cumi hamas yagabye kuri israel kigahitana abantu igihumbi na magana abiri icyo gitero cyabaye imbarutsoho kwihorera israel ishakisha abarwanyi ba hamasi inzego zishinzwe ubuvuzi muri gaza ziravuga ko nyuma y'amezi ne kuva icyo gihe abanyepalesitine bagera ku makumyabiri bamaze gupfa n'abagera ku itandatu n'umunani bagakomerekera muri iyo ntambara agace kegereye inyanja ya mediterane kose kahinduwe umusaka n'ibisasu by'ingabo za israeli irasira ku butaka no mu kirere minisitiri w'intebe wa israel benjamin netanyahu yashimagije igikorwa cyo kubohora abagabo babiri cyabaye uyu munsi atiteye ku byavuzwe n'amahanga yamagana gahunda ye yo kugaba ibitero bigamije kurandura batayo enye z’abarwanyi ba ibahamasi ziri mu mujyi wa rafa mu bandanya kwumviriza radiyo ijwi rya amerika vugir i washington dc mu kirundi no mu kinyarwanda mudukwirikire no kurubuga rwacu rwa internet we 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 akaburungu radio yacu com no kuri youtube instagram na facebook vo radio yacu mu kanyamakuru yo mu karere k'ibiyaga binini ubushikirizamanza bw'u rwanda bwasabiye ibihano umugwi w'abagabo 18 baregwe ivyaha vyo evita kubureza igufa abantu mu mabohero yo mu rwanda mu basabiwe igihano kiruta ibindi kuremera bwifuza ko bazopfungwa umunyororo w' guherayo umumenyeshamakuru Eric bagiri ubusa yarakwirikiranye ugo rubanza igihano cyo gufungwa burundu ku bikorwa by’iyicarubozo byateye impfu z'abafungwa batandukanye muri gereza ya nyakiriba cyasabiba uwitwa augustin weyezu uyu yahoze ari umuyobozi wungirije w'iyi gereza ya rubavu na bagenzi be b'abacungagereza abo barimo bikora imana mariseli ubushinjacyaha bwasabye kuri urukiko rwazaba ryoza urupfu rwa nyakwigendera makidada moderatifu bari kumwe n'abafungwa barimo imanweri byinshi barukuriye abandi uwihoreye sirivestire ntiziyaremye inosa nahimana patrick na uhagaze kaspari naho ku witwa inosa kayumba na wigeze kuyobora iy'igereza bagenzi we banafata nk'umucurabwenge w'ibikorwa by'iyicarubozo mu magereza ubushinjacyaha bwamusabiye kuzafungwa imyaka makumyabiri no gutanga ihazabu ya miliyoni zirindwi zamafaranga yamanyarwanda burasaba ko kayumba baziga jean de dienez yaremye bazaryozwa urupfu rw'umufungwa jean marie vianenzeye yimana wapfuye mu mwaka w'ibihumbi ibiri na cumi n'icyenda azira inkoni ku bireba efuro mu gahungu wasimbuye kayumba ku buyobozi bwa gereza ya nyakiriba ubushinjacyaha bumurega kutamenyekanisha icyaha cy'ubugome aregwa kandi kutita ku wo ashinzwe ndetse no kubicyitso ku cyaha cyo gukubita no gukomeretsa byateye urupfu ubushinjacyaha bwamusabiye ibihano bitandukanye kuri buri cyaha buvuga ko gahungu na bagenzi be bagiye bakora ibyaha bigize imvura n'imboneza byaha bwasabye ko urukiko rwazabishingiraho rubagenera ibihano kuri gahungu igihano yasabwe kiruta ibindi nicyo gufunga imyaka makumyabiri ku cyaha cyo kuba icyito mu gukubita no gukomeretsa byateye urupfu kuri kubi twaryamanyweri ndagije imana byateye ubumuga bwo ku kigero cya mirongo inani ku ijana ubushinjacyaha bwasabye ko uwayeza ubwisite burega ko ariwe wayoboye icyo gikorwa byinshi emmanuel mpundimana buba uwihoreye sirivestin ntiziyaremye inosa nahimana patrick na mpakanyeye joseph bazagihanishwaho imyaka makumyabiri n'itanu y'igifungo muri gereza efuremu gahungu niw wabashije kwiregura hagira n'icyo avuga ku cifuzo cy'ubushinjacyaha kimusabira ibihano uyu wahoze akuriye gereza ya rubavunyakiriba yasabye urukiko kuzatesha agaciro ikirego cy'ubushinjacyaha rukazamugira umweru aravuga ko abamureza ibyaha bari bagamije kumwirukanisha mu kazi kandi ko byarangiye babigezeho abamwunganira mu mategeko barimo vareri y'umusore gakunzi basabye urukiko kuzashingira ku biteganywa n'amategeko akazaba umwere baravuga ko no mu miterere y'ikirego cy'ubushinjacyaha gikoze nabi muri uru rubanza abafungwa barimo imanyweri byinshi uzwi nka manzi ukuriye abandi bafungwa baragaruka cyane ku byaha baregwa byateye impfu z'abafungwa bagenzi babo ari nayo ntandaro yo kubasabira gufunga ubuzima bwabo bwose uru bwasabye ko igihe urukiko ruzaba rwiherereye ruca urubanza rwazaca akarongo kuri byinshi kuko kuri iyi nshuro bizaba bibaye isubiracyaha yarafungiwe ubwinjiracyaha mu bwicanyi aho yahamijwe kwaka umusirikara imbunda akamurasa amasasi akarinda ashira muri magazini atamuvukije ubuzima yari arimo kurangiza imyaka cumi n'ibiri y'igifungo uretse bataragira icyo bavuga ku bihano basabiwe n'ubushinjacyaha kugeza ubu harumvikana impande zigera muri eshatu mu baregwa harimo abahoze ari abayobozi ba gereza bahakana ibyaha bakavuga ko babishinjwa n'abanzi b'igihugu ndetse n'abari abafungwa babafitiye izindi nshingano muri gereza nabo bari muri uwo murongo hari kandi abafungwa muri urubanza bemera ibyaha ariko bakavuga ko babitegekwaga n'abayobozi ba gereza nkamakaniye josefu mu myiregurire yanone yashinje imbona nkubona bari bayobozi yumba uyavuga ko atera ishau o kumva bayoboiuaiaawe inshingano zo kuyobora abandi bavuga ko muri gereza nta cyahabaye yumvikanye avuga ko ibyaha nyamara yarimuriwe muri gereza yahuye ajyanwe no gukubita abandi yemera ko yagize uruhare mu rupfu rwa jean marie vianneynze yimana ari koko yabitegetswe na kayumba Inosa uyu wemeza ko yari ashinzwe imyitwarire ya bagenzi be avuga ko kayumba yafashinya kwigendera akamukandagira ku mutwe agategeka abacungagereza n'abafungwa bagenzi be kumukubita bikamuvira mu rupfu yasabye ko urukiko ntirubikenera rwazajya gukora amaperereza ku baforomo bahavuriraga kuko ari ibintu byabaga ku manywa y'ihangu yemeje ko bajyaga babishwanira na kayumba igihe babaga bamubuza gukubita abafungwa makanayi yabwiye urukiko ko kayumba gihabwa kuyobora gereza ya nyakiriba yahise mu magambo ye gahunda yo gukubita abafungwa ihinduka nk'umuco ahereye kubabaga bahafungiwe ibyaha bya jenoside banze kwirega ngo bemera ibyaha yavuze ko iyo kayumba yasabaga abafungwa gukubita bagenzi babo bakabyanga aribo yahitaga yayadukira akabahuragura yarangiza akabategeza abafungwa bagenzi babo n'abacungagereza yihereyeho yavuze ko kayumba yamuvanye muri gereza ya nyakiriba amwimurira muri gereza ya mageragere ari kumwe na bagenzi be ngo abajyanye gukubita bagenzi babo mpakanayi ak hubwahengaga kubakubita ari we wabikubitiwemo urukiko rwisumbuye rwa rubavu rwashatse kumenya ukuri ibyo rubwira umubaza niba ibyo avuga yarabihagazeho makaniyasubije ashimitse ati ibyo mbabwira nabihagazeho n'amaguru abiri uretse n'ubu hari n'undi washatse gutoroka abasirikare baramugarura ubu ntitwamenye irengero rye imyiragure ya makaniya yakunze gusetsa abantu mu cyumba cy'iburanisha kugeza ubitsinda ry'abare gukora cumi n'umunani bakurikiranyaho impfu z'abantu barindwi n'abandi babikuriyemo ubumuga gusa kubafungiwe nyakiriba batabura kwitabira amaburanisha muri uru rubanza kuva ko bari babashije kumenyekana biteganijwe ko kuri uyu wa kabiri abasigaye nabo baza gutambuka imbere y'umucamanza bagira icyo bavuga ku bihano basabiwe n'ubushinjacyaha aba nibarangiza hakazakurikiraho kumva baregera indishyi muri ur rubanza abaregwa mu bafungwa barimo n'abari bararangije ibihano amaperereza atangiye barongera barafungwa ibyaha by'iicarubozo mu magereza yo mu rwanda byakunze gutungwa gato n'imiryango mpuzamahanga iharanira iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu ariko u rwanda rukabitera utwatsi busayaeka <coughs> ku gisenyi mu burengerazuba rwanda tuve <coughs> mu rwanda tuze mu busiruko bwa repubulika ya demokrasi ya congo aho mu kwezi kumwe gusa ibibombe vyatewe mu gisagara ca goma na sake vyahitanye abantu mirongo ibiri na bane bikomeretsa abarenga amajana abiri na mirongo ine abakomeretse bose bariko bavurirwa mu bitaro vya sebkandosho mu gisagara ca goma ni nkuru y'umumenyeshamakuru shukran bakomera mu gisagara ca goma iyi mibare yatanzwe n'ubuyobozi bwa kuruwa ruje ya goma ari nayo yita ku bakomerekejwe n'ibisasu kuva mu ntangiro z'ukwezi kwa mbere ku uyu mwaka abenshi muri izo nkomere ni abaturutse mu mujyi muto wa sake kuva humirwa n'ishyamiranije ingabo za leta ya congo faride n’inyeshyamba z'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu yongeye kubura aho ni mu duce twa karuba Musheki, karenga matanda n'ahandi mu nkengero za sake ibisasu byatewe mu mujyi wa goma na sake mu ya y'amasisi abapfuye n'abakomeretse bose bakiwe ku bitaro bya cbk biherereye muri komine ya goma muri karite ya keshiro ibi ni byo bitaro byonyine bifite ubunararibonye mu kuvura inkomeri z'ari zo zose mu ntara y'ikivu ya ruguru dier laurent cressy ni umuganga mukuru wakuru waruje ku bitaro bya cbk mu mujyi wa goma yavuganye n'ijwi ry'amerikae usmubare watangiye kwiyongera kuva kuwa gatatu w'icyumweru gishize nibwo abakomerekejwe n'ibisasu bakomeje kwiyongera kandi bitandahano mu bitaro byasanye n'ibyuzuye ni abantu magana abiri mirongo ine n'umunani bamaze gukomeretswa n'ibi bisasu abo Bravo, ni abo mu mujyi wa goma ndetse na teritwari yamasisi urabona ibyo ni ikibazo gikomeye kuko hano ubuvuzi nibyo dusanzwe tubutanga ariko buob zi butangiye kubabuke ni ikibazo gikomeye cyane ku buzima bwaba baturage kuko n'abaganga batangiye kuruha uyu muganga avuga ko umubare wabakomerekejwe n'ibisasu muri iyi ntambara wiyongereye cyane kuri we ibi biteye impungenge ku buzima bw'abaturiye ibice bikomeje kuberamo imirwano munsi ku wundi hejuru y'ubu ngubu igikenewe n'uduca mu bantu baturutsemo hagaruka umutekano usesuye bityo nabo bakongera kubamo ubuzima bwiza kuko kuko murabona impamvu aho biyongera cyane ku bigo nderabuzima n'ibitaro bitandukanye ari ukubera impamvu z'umutekano uko byose ni ubwo bitoroshye ariko n'ubwo bitoroshye kuruha dukora ibishoboka byose kugira ngo Tant que vous avez des candidatures, continuez à travailler dans de bonnes conditions. ruaruje mu burasirazuba bwa kongo ivuga ko kubera ubushobozi buke ibi bitaro bitangiye kugira kubera umubare w'abakeneye ubuvuzi ukomeza kwiyongera hari abandi batari muri uyu mubare bagiye kwerekezwa mu mujyi wa bukavu muri kivu yepfo kugira ngo bitabweho kimwe n'abandi rwaruje ikomeza ivuga ko umubare rusange w'inkomere ziri muri ibi bitaro ari abantu magana tatu mirongo inane na bane bose bagikurikirana imiti aba baturutse mu bice bitandukanye byo mu ntara ya kivu ya ruguru biberemo intambara croix rouge ivuga ko umubare munini ari abava muri teretwari za masisi na ben nayo yibasiwe n'abagize umutwe wa kiyisilamu adef nawe urwanya leta ya kongo abarwariye kuri ibi bitaro bya sebeka haguheriyemo abagabo n'abagore ntibyashobotse ko twavugisha ku gitsi cyabo ariko twavuganye n'umwe mu barwaza twahasanze uyu ni bwanamanike mbere arwaje mukuru we wakomerekeye muri sake ke turi kimbi y'agaturu yakonza kuko imbere y'aturu yakonza gufika mu ku nshuro ya mbere duhungira hariya mu nkambi ya mugunga ku buzima bubaye bubi twongera gusubira muri sake uwo munsi tukigera mu mujyi igisasu cyatubuyeho kigwa hafi ya mukuru wanjye kimuca amaguru n'amaboko niyo mpamvu ubona ameze kuriya rwose turi hano mu bitaro ariko ubufasha bw'ibanze usanga bumwe buza bakamanza bita ku baje hano mbere guhera umubare munini w'inkomere ziri zirimo ibi bitaro mbese ukabona ari ibibazo ariko ntabwo utswi ubuzima bwe buri mu kaga cyane kuko na n'ubu ntabwo arohoherwa aba bakomeretse cyane bavuga ko bagikeneye kubona amahoro agaruka mu duce twabo bityo umubare w'abapfa uba azizi ukagabanyuka mu itangazo ryayo croix rouge ko uretse abantu bari mu bitaro bya sebeka hari n'abandi bako komeretse bagiye boherezwa ku bigo nderabuzima bibegereye cyane ku bitaro bya mweso muri igoma naho ku bakunzi b'ingino ekipe ya cote d'ivoire yatahukanye igikombe ca africa mu mupira w'amaguru c'uyu mwaka yatsinze nigeria ibitsindo bibiri kuri kimwe gatatu cote d'ivoire igitwaye kandi baye ya kabiri inyuma ya misiri mu kugitsindira iwabo cote d'ivoire baraye mu birori gushika mu gitondo c'ejo ku wa mbere Brigitte neza n'umunyarwandakazi aba iya bija aravuga uko bishimiye insinzi ya ekipe y'igihugu yavuganye na venusite nshimiyimana mwiriwe wese aba atwumva hano ndita abidora aho claude valeroye itwaye igikombe cy'afurika twishimye cyane none se ibyo byishimo bibagezeho ko bambwiye kumwariraye yego twariraye byari na ngombwa kubera ko nk'uko babivuze ni bwo bwa mbere kode ivari yakoruganiza kandi ikaba inatwaye n'igikombe ntabwo twashoboraga rero kuryama twagombaga kukuserebura kugeza mu gitondo kugeza mu gitondo narakubonye kuri sitade wogeze umupira usamaye cyane mbese wabonaga agakote ivari riri butsinde nigeria nk'ubwije ukuri tuteposibi ibintu byose birashoboka nk'uko hano muri kudivura babivuga ngo dekoraje mone bayivuariya bishatse kuvuga ko nta mwivuariye wiheba ibintu byose birashoboka ariko wamaze kure ukuntu nabonaga ku munota wa nyuma aho byari bigeze yagombaga gutsinda ariko mu bintu by'umupira tumenya uko bigenze ariko imana yaradufashije perezida ya turi vuba yatanze konje uyu munsi nta kazi gahari uyu munsi murawukoresha iki urakomeza ube w'ibyishimo uyu munsi hateganyijwe urugendo rwa rw'inzovu rwo muri direzerefoni kuri hoteli zivira kuri hoteli palmiye zikajya kuri sitade felix of feburanyi aho bari bujye guserebura igikombe ahantu ndakeka ari nayo mpamvu batanze konje kugira ngo abantu baraye bicaye bagikomezana n'ubu ngubu babashe kuba basinzira cyangwa babashe no kuba bashobora kugera kuri iyo sitade nyine kugira ngo bakomeze ibyishimo aho igihugu cyose gikomereza kureba iyo uwarebaga kuri sitade arasa haberaga umupira wabonagamo abagabo n'abagore natungwe cyane no kubona abagore mwari benshi muri sitade aho muri konti z'imana abagore bakunda kujya kureba umupira ndakeka ntabwo ari iki umupira ntabwo ari ikibazo cy'umugore cyangwa ikibazo cy'umugabo umupira ni umukino uhuza urubyiruko abakuru abasaza harimo abantu bose and arakeka no kuba byabereye hano muri cote d'ivoire yari setin castion de nation ni umupira yari seremoni y'igihugu cyose ntabwo uri ukuvuga umugore cyangwa umugabo kuko harimo n'abana pe harimo n'abana harimo abantu baturutse mu bihugu byose byo ku isi vraiment yari se in experience joedirke que... byari biteye ubwobakamarookubibona euh... mugiraneza umunyarwandakazi ukora utuye muri cote d'ivoire uri abija ndagushimye cyane kubwaka akanyuhaye ijwi ry'amerika urakoze cyane senisite umunsi mwiza tukivuga ku makuru yerekeye inkino umunyaa kenya kelvin kiptum yari uwa mbere ku isi muri maraton hamwe n'umumenyereza wiwe jerve hakizimana w'umunyarwanda bahitanywe n'impanuka mu ijoro ryo ku w'imana urangiye kiptum yari afise imyaka mirongo urufugwiwe urupfu rwiwe rukomeye kuri kenya no ku bakunzi b'inkino zo kunonora imitsi twavuganye na Tarcisse harerimana umumenyeshamakuru 'kirangiranwa w'inkino yigenga ari mu gihugu ca Canada yaravuze uko yakiriye inkuru y'urupfu kiptum nk'uko uyu muhinga keven ari umuntu yaheruka kugira ibintu bitangajwe ku isi kuko niyo wa mbere yashoboye kumanuka munsi y'amasaha abiri n'umunota umwe kuri marato akaba rero ari umuntu kuva muri makumyabiri na kabiri yaratsinze marato ya valance na wa mbere atsinda na london hamashikaga niho yabwira uwo mwanya mwiza wo ku isi ni ukuvuga byerekeye inzu za marato twavuga yuko ab'iyo umuntu babona ko ari umuhinzi ashobora kuba uwa mbere ashobora kujya mu munsi y'amasaha ni ukuvuga abiri kuri marato muri azi ko ari ibiro birebire mirongo ine na bibiri byose ibyo rero birabababaje bikaba bibabaje kandi n'umuryango wakizimana kuko n'abantu babonanye barakundana hanyuma baramumenyereza ntitwovuga ko kevin yajye nkicaduka ariko twovuga yuko ari umuntu yatangaje na we muri kenya ngene yajye agashyika muri ibyo byo kwiruka akaba mbere ngo ba mbere ni byo bumva rero ko bibabajye bibabajya abanyakenya bibabajye isi yose kuko niwe twabona ashobora kuzuba umuntu wa mbere ashobora kujya munsi y'amasaha abiri kuri marato yari n'umuntu akiri muto yamunonotse w'imyaka mirongo ibiri n'ine gusa yari afise kazoza karekare imbere yiwe nibyo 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 kuko turabye burya kwiruka kuri marato batangura ari abantu bakuze gato kuba baraciye ku ku zindi metero ni ukuvuga nawe nyine yatanguye ku metero cumi agira ibyo bitatsemo amarato ni ukuvuga iyo metero icumi hanyuma ikagira amarato uko rero niko bagiye bamukurikirana bamubona ikaba rero ari ibintu bitangaje cyane kubona ko mu mwanya muto gusa yashoboye kuba ibyo kandi bibaye mu gihe amakungu ariko yitegura ingino z'amakungu Olympique zo mu bufaransa n'igihe bivuze ku bijyanye n'abanonotse muri kenya bizogira ingaruka iyihe ku bijyanye na marato ni ukuvuga ba kuri izo nkino z'uko ziritegurwa ngaho mu bufaransa ari bo bibaza ko kuva mu mahiganwa yose bajyamo bari gushobora kuronka imyanya itatu kuri marato kuko uradze ko bahiganwa bava muri ecyo ubu byaboneka ko bafise kituge bakagira kizine bakagira n'abandi bashobora kugonga umudari w'inzahabu mbere bakatwara n'imidari yose yari itegekanje nk'izo nkengero z'umufaransa ibyo rero birababagira imibazo ko bizoshobora kubagora ariko ni ukuvuga ko n'aho bibabage abanyakenya bafise abandi bahinga kwiruka kuri iyo metero turizeye ko bazobya neza ariko ni ukuri cyane cyane ku bantu bakunda kurarira iby'amarokoro biraba bagena n'ishyirahamwe ryo ku isi yose ryatekera ndabashimiye cyane kuri iki iganiriro murakoze ku mwanya muhacu w'igihamerika inshuti mwarimu duteze amatwi aha ntibiganiro byacu byo muri aka kanya bigarukiye turabashimiye cyane ko mwahisemo gukwirakwira na radiyo ijwi ry'amerika turashimiye kandi bagenzi bacu bose bagize uruhara muri ibi biganiro nadia taha niwe yadufashije kubabakiriza ibi biganiro kuri mikoro marike menanje fideni iyo ngabo mbwira amahoro n'ibihe byiza